turabasuhuza nshuti bakundwa bene data kubwo iki gitondo cyiza cy'umugisha imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Ni ku wa mbere mwaramutse, ni umunsi wa mbere w'akazi, ni umunsi wa mbere wo kwinjira mu isi. Imana idufashe tuyinjiranemo kurabagirana kw'imana, kuko Mose ngo yavaga ku musozi yagera mu isi avuye guhura n'imana bakabona arabagirana, ukabona ku maso he harabagirana. Imana idufashe isi tuboneho kurabagirana. Amaturo y'ifu ni igice cya kabiri mu gitabo cy'Abalewi, ngo nihagira umuntu utura Uwiteka ituro ry'ifu, ature ifu y'ingezi, ayisukeho amavuta ya Elayo, ayishyireho n'umubavu, ayizanire bene Aroni abatambyi. Kuri iyo fu y'ingezi nayo n'ayo mavuta akureho ibyuzuye urushyi, abikuraneho n'umubavu wose, umutambyi abyosereze ku gicaniro, bibe urwibutso rw'iryo turo, bibe ituro rikongorwa n'umuriro, n'ibihumurira Uwiteka neza. Igisigaye kuri iryo turo ry'ifu kibe icya Aroni n'abana be, ni ikintu cyera cyane mu maturo n'ibitambo bitambirwa Uwiteka bigakongorwa n'umuriro. Amen. Imana ishimwe. Ni ukuvuga barimo kugenda bavuga ibigendanye n'ibitambo, maze igitambo kirimo hano kigize ibice nka bibiri. Igice cya mbere ngo kitambirwe Uwiteka, gitwike, gikongorwe uwo muhumuro w'Uwiteka, ariko ikindi gitambo kiveho ibya bene Aroni bari ku murimo. Imana ishimwe. Abantu bajya bakomplaininga ngo batanze amaturo, ngo pastori yariye biki n'ibiki. Sinenda kubivugaho byinshi, simobiliza abantu kuyatanga, ariko sinanababuza. Ariko ndababwira iki, niba waritanze wikomplaininga ko yaririye, Imana irabizi ko hari ibigenewe bene Aroni abatambyi, hari nayo ibiyigeneye. Hari ibigenewe kubaka inzu y'Imana, wenda urugero, hari ibigenewe gutunganya altari, hari ibigenewe bene iyo mirimo, ariko hari n'ibigenewe gutunga umutambyi nk'udufasha uwo murimo. Rero ntimukabifuhire. Kandi nutura ituro ry'ifu ikaranze, riba ifu y'ingezi itasembuwe yavuganywe n'amavuta ya Elayo, urigabanyemo ibice ubisukeho amavuta ya Elayo, iryo ni ituro ry'ifu. Hatureye umurongo wa 11, ntihakagire ituro ry'ifu mutura Uwiteka ryavuganywe n'umusemburo, kuko mudakwiriye kugira umusemburo cyangwa ubuki mwosereza kuba ituro mutura Uwiteka rigakongorwa n'umuriro. Ibiri mu musemburo catalyst, ibiri mu musemburo bishobora kugira ikindi bitera. Urumva situro ritambanywe umusemburo riri bufatwe n'abatambyi, se nabo barifungure, kandi ishobora gusindisha cyangwa ikindi, ngo ntiduture ibirimo umusemburo. 13 aravuga ngo ituro ry'ifu ryose ujye urishyiramo umunyu, ntukemere ko ituro ry'ifu utura ribura umunyu, ari wo kimenyetso cy'isezerano ry'Imana yawe. Amaturo yawe yose n'ibitambo byawe byose ujye ubitambana n'umunyu. Aha ngaha nasomye Bibiliya y'Icyongereza y'ibisobanuro ivuga ngo salt penetrates, preserves and aids in healing. God wants us to be active in our lives. Let him become part of you, penetrating every aspect of your life, preserving you from the evil and all around, and healing you of your sins and shortcomings. Umwongereza yavuze ngo umunyu urapenetra, urinjira. Ikindi ufasha ibintu kubikika ntibyangirike, kandi umunyu urakiza. Rero baravuze ngo nidutura ituro dushyire mu munyu, kugira ngo umunyu ntaho utagera, urinjira ukagera kure, kandi ufasha ibintu kubikika ntibibore ntibyangirike. Ikindi urakiza muswi ukomeretse, ugashyiraho umunyu, icyo gisebe kiromoka kikuma. Rero Imana idufashe tube umunyu w'isi. Niko Matayo 5:13 hatubwira, haravuga ngo dukwiye kuba umunyu w'isi ndetse n'umucyo, dupenetre mu buzima bwa bene data, tubafashe kubaho igihe kirambye, kandi niba bakomeretse tubomore. Icyo ni cyo Imana dushakaho. Turagushimye Mwami Imana itananirwa, tuguhaye ikuzo n'icyubahiro kubw'imirimo yawe myiza. Ushimirwe uyu munsi, uduhe umugisha. Izina ryawe rikomeye rihimbazwe mu izina rya Yesu.